nukuvuga ngo nimba warakuze ubona papa wakubita mama wawe bifite ikintu bikubakamo nimba warakuze ubona mama wawe hari inchingano atubahiriza mu rugo ibyo bintu bifite ikintu bihungabanya mu mitekerereze y'umwana noneho ugashaka guhindura umuntu mugiye kubana cyangwa se mubana ugashaka ko aba mu buzima wifuza yuko urimo ariko ikibazo atari cy'uyu munsi ahubwo ikibazo ari ubuzima yavukiyemo yabaye ubwo buzima yabayemo niko kuri afite hari umwana ukura mama akambwiye atabaga bose ni bamwe baga bose ni ibi noneho hari igihe umwana ayibona ibintu byose bibera mu rugo akabibona ariko ntanavugi buri abana mu rugo bagira ukuri kwinshi bakamenya dega zibera zigenda zibera mu rugo ariko bagaceceka bagatuza This is B2 TV show twongeye kubaramutsa abakunzi bacu ba B2 TV show amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye ku isi yose Imana ibahe umugisha hanyuma turabashimira cyane uburyo mubana natwe mu biganiro bitandukanye mukadutera courage iyo mukoze like bitugaragariza yuko mwakunze ibyo dukora iyo mukoze subscribe bitugaragariza yuko mwadukunze cyane kurushaho iyo wanditse commentaire bituma tumenya icyo dukwiriye kongeramo cyo dukwiriye gukosora cyangwa se mukatubwira courage kugira ngo dukomeze kutubona hangaha rero ntago ari uko dufite experience ikomeye cyane ibintu bihambaye cyane byo kubabwira ahubwo no gufashanya turi hano kugira ngo dufashanye twunganirane unyunganire nawe nkunganire hari byo Imana yaguhaye hari byo Imana yampaye iyo tubishize hamwe tubasha kugira isi nziza tubasha kugira ubuzima bwiza hari icyo ufite hari icyo mfite iyo umpaye icyo ufite nanjye nkaguha icyo mfite ubuzima burakomeza bugatera imbere rero Imana yaho umugisha cyane ndashimira bagenzi bacu dukorana kuri iyi channel Imana ibahe umugisha kandi namwe twatangiye tubashimira Imana ibahe umugisha hanyuma uyu munsi wa none twagarutse none mu kiganiro cy'umuryango twabasezeranije yuko tuzajya tubatumirira abatumirwa batandukanye bazajya batwunganira kugira ngo tubashe kugira umuryango umuryango mwiza rero umuryango ntabwo utegurwa umuntu yawugezemo nibyo hari byinshi bishobora gukosoka umuntu ageze mu muryango yabaye umugore yabaye umugabo ariko burya ibyinshi byakwiriye gukosoka mbere yuko wubaka urugo iyo wamenye icyo ushaka iyo wamenye icyo ushaka umenye n'icyo ukwiriye gukora iyo umuntu agiye kubaka inzu first of all arabanza kareba amafaranga afite amafaranga ufite niyo akorienta amafaranga ufite niyo aguha direction yaho uzagura ikibanza ayo mafaranga ufite ukayapartaja ukavuga ngo aya ngaya nagenera kugura ikibanza aho ngo aya ngaya nzagenera kubaka kubaka bizakenera nayo ugashaka abantu b'inzobere babizobereyemo mu kubaka amazu bakakugira inama aho ngaho rero nibwo uhitumenya ngo ndakenera amafaranga angana gute wamara kubireba ukamenya icyo ukwiriye gukora twarebye kubaka inzu banza kureba karitsiye wifuza kuzaturamo ukareba byangombwa by'ubutaka nabyo kubibyemera cyangwa se plan yaho hantu ushaka kubaka kuko hari ahantu ujya kugura ikibanza akubwira ngo ahangaha ni mu mayetaje ahangaha ni muri kadasiteri ahangaha ni muri niviniyi ibyo nabyo birakonta ugiye kubaka inzu hanyuma ukareba n'ibikoresho bizubaka yanzu ni nako kubaka urugo bimeze ubanza kureba ibyo ukeneye SK first ni irihe yerekwa mfite muri njyewe hanyuma umuntu uzaza kugira ngo tubashe kuzuzanya muri rya yerekwa mfite n'indi ukabona kujya kumushaka hanyuma mukakorana urugendo rurerure urugendo rw'urushako n'urugendo rurerure kuko n'urugendo ubugiye kuzakora mukarukorana n'umuntu kandi mutavukanye mutaturanye mutabanye rero n'urugendo rusaba
ko umuntu abanza kurwitaho akarureba neza mu buryo bwimbitse. Hanyuma rero nkuko twabasezanije abatumirwa barahari, turabiteguye, turacyategereje gahunda zabo, ariko turakomeza dusharinge natwe icyo dufite. Hanyuma insanganyamatsiko yacu uyu munsi ni urugo, uburyo umuntu yakuze bigira impact ku rugo, bigira efe ku rugo. Hari ingaruka ziba ku rugo cyangwa se ku muryango biturutse ku muntu uko yavutse. Ubuzima wavukiyemo, ibyo wakuze ubona iwanyu mu bwana bwawe, ushobora kuba ari byo wabonye kuri papa wawe, kuri mama wawe, ku bavandimwe cyangwa se aho warerewe. Hari igihe umwana akura akaba afite ababyeyi beza, ariko bakaba bari bize bari gushaka imibereho, umwana agahohoterwa ari mu rugo, ababyeyi ntibabimenye ko ari ikintu cyamubayeho. Iryo ni ihungabana umwana agira akiri mutoye. Hari igihe ashobora kudahungabana kuwenda kubwo gufatwa ku ngufu, ariko ntagaburirwe cyangwa yitabweho, kumva ko wahashya ibintu baba diakoni dufite hariya mu rugo, bakagira uburyo yo managinga, umwana ntabone za ntungamubiri zikwiriye. Umwana agakurana icyuho, mu by'ukuri afite ababyeyi, ariko kuko bahora bahangayikishijwe n'imibereho ya buri munsi, ntihaboneke umubyeyi wita ku bana, bikagira impact ku mwana. Noneho wa mwana wakuze nabi, yakuze abona ibintu mu rugo bitameze neza, hari ikintu byamusigiye. Ni ukuvuga ngo nimba warakuze ubona papa wakubita mama wawe, bifite ikintu bikubakamo. Nimba warakuze ubona mama wawe hari inshingano atubahiriza mu rugo, ibyo bintu bifite ikintu bihungabanya mu mitekerereze y'umwana. Iyo ukuze mu rugo hari abana benshi, babandi babashe kwitabwaho mu buryo bukwiriye kubera inshingano runaka z'umuryango, hari kuko umwana atabonye bya bintu kubera kwita ku bana benshi bari mu rugo, bifite nabyo icyo bimuhungabanyaho. Gukura uri umwana umwe mu muryango uri ikidege bifite ikintu bihungabanya ku mwana. Kuvuka muri benshi nabyo bifite ikintu bisiga mu buzima bw'umwana. Kuba mu rugo hari papa uvuga nabi bifite ikintu bihungabanya ku mikurire y'umwana. Akenshi na kenshi ari igihe turenganya abo tubana nabo, atari uko ari abana babi, ahubwo hari ubuzima banyuzemo mu buto bwabo bakabikurana. Noneho ugashaka guhindura umuntu mugiye kubana cyangwa se mu bana, ugashaka ko aba mu buzima wifuza yuko urimo, ariko ikibazo atari cy'uyu munsi, ahubwo ikibazo ari ubuzima yavukiyemo, yabayemo. Ubwo buzima yabayemo niko kuri afite. Hari umwana ukura, mama akambwiye ati abagabo bose ni bamwe, abagabo bose ni ibi. Noneho hari igihe umwana ayibona ibintu byose bibera mu rugo, akabibona, ariko ntanavuge. Buriya abana mu rugo bagira ukuri kwinshi, bakamenya dega zibera zigenda zibera mu rugo, ariko bagaceceka bagatuza. Ibyo bintu bifite icyo bibonona mu mitekerereze. Rero imikurire, uburyo warezwe, nimba mama watagira urukundo, kwa kundi aba mu rugo haza umushyitsi yakomanga ku muryango, mama agahita abwira umwana ati irukankana ibyo bintu, jya kubika ibisorori, jya guhisha iyo sukari, hisha icyayi. Ni ukuvuga ngo uwo mwana bizagorana kugira ngo agire ubuntu muri we, kubera yuko yakuze abona mama we atari umunyabuntu. Ni umwana w'umusore abona papa we atonama mu rugo agira amahane, wenda mama akabasha kubyihanganira akabijera, azagira ngo kuba ku rugo nuko nawe ajya atongana mu rugo, wa mudamu natabasha kubyakira ngo yihangane, amutongana ati mama ko yihanganaga, we ni ukubera icyo utihangana. Urumva imibereho yacu turi abana mu rugo birakonta cyane mu rugo, mu mibereho yo mu muryango. Hari icyanditswe nifuje kwifashisha. Urandi byiza ugiye kubaka urugo kumenya
niki uyo tubana we niye mibereho yabayeho nube buzima yabayemo mu buto bwe kugira ngo bibashe kugufasha kumwihanganira bibashe kugufasha kugira icyo umufasha mu mpinduka y'ubuzima bwe ari inkuru iri mu bami ba kabiri ibice bibiri histoire yose ushobora kuyisomeza inkuru kuno zagenze ariko nifuje gusoma abami ba kabiri ibice bibiri umurongo wa 19 beravuga ngo bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati dore uyu mudugudu uburyo uri heza nkuko bireba databuje ariko amazi yaho ni mabi kandi muri iki gihugu imyaka yaho irarumba ndagira ngo dutekereze kuri kino kintu hari hariho umudugudu uyu mudugudu ngo wari mwiza cyane ari umusozi mwiza w'icyitegererezo ngo abana bahanuzi babwira Elisa baramubwira ati databuja itegereze neza wabibonye urabona ukuntu ari mudugudu ari mwiza pe uwitegereje Elisa aravuga ati ndi kuwitegereza ngo urabona ukuntu usa neza ati ndawitegereza atari ko hari question uriya mudugudu amazi yaho arica ararura n'imyaka yaho ntabwo ijya yera birashoboka ko ushobora kwiga neza birashoboka ko ushobora kuvuka mu muryango mwiza birashoboka yuko ushobora kugira a b c d ariko muri wowe iyo harimo ikintu kirura muri wowe ubugiye kugisharinga ubugiye kugisangira n'uwo muzabana wa muntu mugiye kubana akaba victime y'ibintu atazi kubera iki hari ikibazo ufite muri wowe hari ikibazo ufite mu mizi yawe mu mibereho yawe rimwe na rimwe ugasanga nta nubwo ubizi ko icyo kibazo ugifite cyangwa se wahuye nacyo ugasanga mugiye ugiye kukigaburira uwo mugiye kubana kandi rimwe na rimwe atabizi rero rimwe na rimwe umuntu nakubwira ngo ufite akageso runaka bivuga ngo uyu muntu arambangamiye uyu muntu ashaka komera uko nguko urashaka komera uko ushaka nanjye mfite uburyo mbayeho oya iyo mubana cyangwa se ari umuntu mukundana akakubwira kamwe mu tudefo ufite katagenda neza ni byiza yuko ugira icyo ugakoraho cyane ikintu gikomeye bibiri bivuze ngo iki ngo abo bana basohora Elisa bamwereka umudugudu uburyo ari mwiza bamwereka umudugudu uburyo uteye neza ariko hari probleme iri muri uyu mudugudu hari iriba hari ikibazo cy'amazi umweye kuri ayo mazi agira uburwayi n'imyaka yo kuri umusozi n'ubwo ari mwiza iyo myaka ntabwo yera iyo ufite igikomere muri wowe iyo hari ibintu byagukomerekeje abantu bose bakwegereye abo mukorana abo mwigana abo mubana bose bavoma kuri ryari baribi riri mu buzima bwawe rimwe na rimwe ukabwira abantu ngo niko nitereye oya hari ikibazo gikomeye mu buzima bwawe hari ikintu kitagenda neza mu buzima bwawe birakenewe yuko hari ikintu gihinduka mu buzima bwawe kugira ngo ubashe kuba iriba ryiza umva ukuntu byaje kugenda wowe wifuza solution y'icyo kibazo umurongo wa 21 aya reka nkomeze wa 20 aravuga ati munzanire imerezo nshya uyisurinye muyishyire mu munyu nuko barayimuzanira umurongo wa 21 ngo arasohoka ajya ku isoko y'amazi ajya hehe ku isoko y'amazi amishamo umunyu aravuga ati uwiteka aravuze ngo uhumanuke aravuze ngo ahumanuye aya mazi ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya umunongo 22 nuko amazi amazi arahumanuka na bugingo n'ubu nk'uko Elisa
yabivuze amen. Iki kintu kirakomeye cyane. Elisa yakoze iki? Yagiye ku isoko. Birashoboka yuko aba bantu bajyaga bagerageza guhumanura aya mazi ariko bakamena umunyu. Iyi sisteme Elisa yakoresheje nibyo yakoresheje ahumanura aya mazi. Birashoboka yuko ari n'abandi bari barayikoresheje. Ikibazo saha umuti washyirwaga si ukuba amazi atagira umuti, ahubwo ikibazo ni ku isoko. Ikibazo s'amazi hagati, ahubwo ikibazo naho amazi aturuka. Imibereho yawe, imivukire yawe, imirererwe yawe, ifite ikibazo gikomeye cyane mu bantu mubana nabo umunsi ku wundi, nutagira icyo uyikoraho. Elisa ngo yagiye ku isoko, aho y'amazi source yayo, aho aturuka ngo abari hashyira wa munyu, amazi arakira ngo ntiyongera kwica ukundi, ntiyongera kurumbya ukundi. Ukeneye kumenya ukuri, ukibwiza ukuri, ugafata igihe cyo kwiyigaho, ukamenya ngo ndi muntu ki. Ese kubwirwa nabi kwanjye ntabwo byanyononnye? Ese kutarirwa n'ababyeyi ntabwo byanyononnye? Umuntu wakomerekeye mu rusengero ahita akubwira ati nta mu pasiteri muzima ubaho. Abapasiteri bose ni babi. Umuntu wakomerekeye mu rushako yarakomerekejwe n'umugore, iyo ugiye kumugisha inama abwira ati abagore bose ni bamwe. Uwakomerekejwe n'umugabo arakubwira ati abagabo nta mugabo mwiza ubaho. Iyo bamuciye inyuma arakubwira ati nta mugabo w'umwizerwa ubaho. Iyo agize ikibazo cyo kugira abakozi babi mu rugo arakubwira ati abakozi nushaka uzabihore nta bakozi bazima babaho. Ariko se koko niko bimeze? Niko kuri? Niko kuri? Ntabwo ibyo ngibyo ari ukuri. Dukwiriye kwiga kubaho mu buzima bwiza, kandi tukemera kuba mu buzima bufite impinduka. Hari umuntu uvuga ati uku niko ndi, niko nabayeho. Nimba wifuza kubana nanjye uzanyige umenye uko nitereye, nuko ndi, ntacyo wampinduraho, ntacyo wankoraho, nuko umeze. Yosi ufite ikibazo gikomeye. Ubuzima bukwiriye kugira impinduka. Ukwiriye kwemera impinduka mu buzima bwawe kugira ngo ubashe kuba umuntu uzana efe nziza mu muryango. Hari igihe ushaka icyo umuntu adafite muri we, uwo mugiye kubana cyangwa se uwo mubana, ukamushakamo ikintu adafite. Ukifuza yuko uwo mubana gutega amatwi, kandi nawe ntamuteze amatwi, atanazi n'uko batega amatwi. Uko nyine yaguteze amatwi nibyo azi. Kandi uwo ufite ikibazo ntakuzi ukundi batega amatwi. Uwo mubana ashobora kuba atazi uko batega amatwi. Hari umuntu umwe yigeze kubaza ikibazo ahantu, akabaza uwo baba afite ikibazo, avuga ati umuntu mbana nawe muramubaza ngo ni iki namukora kugira ngo yishime, aho kugira ngo amusubize akamubwira ati ntabwo nkunda kubera yuko utazi uburyo nishima. Nimba se utazi uburyo nishima ubwo urankunda, nyine ntabwo nzi. Ariko ikibazo uwo muvana ari kubaza ngo ni iki kintu kikunezeza, ese ni iki kintu ukunda mu buzima bwawe? Mwa wamusobanuriye ugatangira kuba nawe uti ubwo wanshatse unkunze, nimba utazi ikintu kinezeza, nimba utazi ikintu kinezeza ntabwo nkunda. Ariko uvuga ikintu kikunezeza. Niba ugize umugisha uwo mubana akavuga ati ndifuza kumenya ikintu kikunezeza, byemere. Ubwo ntabwo uzi kuvuga neza. Aguhe ibyo afite, kuvuga neza urayimubaza, nawe ntabwo azi ukuntu bavuga neza. Uko yagusubije nibyo azi ko bavuga neza. Rero hari igihe uwo mubana ushobora kumuryoza cyangwa se ukamubaza ibintu nawe atigize
amenya y'umuntu akomeretse mu kabana cyamukagendana ni byiza yuko umenye uwo mubana kugira ngo umenye nawe icyo wamufasha hari aba agastori kamwe numvishe karasekeje ngo ababyeyi cyangwa se abana bafashe umubyeyi wabo baravuga ati ariko ko twabaye mu buzima bubi dukwire gusohokana mama arakuze tukamujyana muri nyungwe cyangwa se tukamujyana mu Kagera sinzi ahantu bamujyanye hari hari ishyamba hari ibiti byiza baramusohokana baramutembereza mama arishima baramubaza ati se mama wishimye ati nishimye abana banjye baramutembereza baramugaburira noneho bageze mu rugo baramaze se mama ko twatembereye twirirwanye mu Kagera twatemberanye warebye byari meze neza baramubaze se niki kintu wabonye muri rya shyamba kidasanzwe arambwiye ati bana ba ni igitangaza ati kiyo nabonye muri rya shyamba giye twatembereye twagendaniye nge nabonye inkwi nabonye inkwi ziri gupfa ubusa mwe kuva igihe twagendaniye kuba mu gitondo kugeza nimugoroba nabonye inkwi ziri gupfa ubusa mu ishyamba harimo ibiti byinshi byahubutse mu biti byumye nabonye imyase myiza mu ishyamba kabisa kuko mukecuru kuva mu buto bwe afite ubuzima yabayemo ubuzima bwo gutembera no kujya kumwereka amashyamba nabyo azi bo yiboneye inkwi wawe kumva wamutembereje kugira ngo arebe inyamaswa yishima arebe ibiti byiza reka ibyo biti byiza se uramumubaza mu busaza bwe arabizi yabonye inkwi nyine yamenyereye inkwi yabonye igiti cyose kibonamo inkwi rero hari igihe ibyo umuntu yabayemo ubuzima umuntu yabayemo burakonta cyane abantu benshi bagiye kuba ku muryango arakubwira ngo ngiye kuba ku muryango kugira ngo urugo rwanjye ruzabe rwiza mpora nibona n'umugabo wanjye turi gutembera turi kugendagenda turi kujya duteruranye duhekanye reka mbabwire hari ikiguzi bigusaba hari icyo usabwa kugira ngo ugire umuryango mwiza nago umuryango mwiza ukwire kubaho umwe yihanga ngo uri yazakwihanganira ubwo uteye runaka zakwihanganira hoya hari pourcentage yawe hari contribution yawe mu muryango kugira ngo urugo rubeho neza hari umusanzu bigusaba hari task hari devoir hari umukoro usabwa kubukijijwe kuba warize kuba umeze neza kuba ravukiye mu muryango mwiza ufite uruhare rukomeye kugira ngo umuryango wawe ubeho wishimye hari impamvu zimwe na zimwe uko twavuze ngo imikurire yacu izana ingaruka ku muryango hari abantu babaho bakeka umuntu akaba mu buzima bwo gukeka umuntu ugira umuntu ikizere mu bana umukeka rimwe na rimwe uwo mubana akaba nta na defa afite ariko kubera yuko hari ibikomere wagize mu muryango mama wawe atabaye umwizerwa papa wawe atabaye umwizerwa ugahora ukeka umuntu ntumugirire icyizere cyangwa se gufuha rimwe na rimwe ugafuhira uwo mubana nta nikosa uramufatiramo kandi kibazo uramubonamo nana defurage ariko kubera yuko wakuze mu muryango hari ibintu bitagenda neza mama wawe bamuca inyuma papa wawe hari ingeso afite mama wawe hari ingeso afite hanyuma ukabona umwe mu babyeyi bawe akaba ari victime ya mugenzi we ugakura nta kizere ushobora kugira uwo mwashakanye rero uwo mwashakanye ashobora kuba inzirakarengane y'imibereho wakuriyemo kubera yuko ari byo wakuze ubona imibereho yacu ubuzima twabayemo
gukura uri impfubyi bifite icyo byagukozeho nubwo wararezwe n'ababyeyi beza bakakwadopta bakakubera inyangamugayo bakagufata neza bakaguha buri kintu cyose wifuza ariko rwa rukundo rwa mama wakonkeje rwa rukundo rwa papa wakubyaye wararubuze mu buzima bifite ikintu byagukozeho kutabona urukundo rw'ababyeyi kudakundwa n'umuryango ko wavutse bagutuka uteye uku uri bwoko bu uruyu nguyu uvuka ha umeze uku ibitutsi byinshi hari n'abantu batukana bakajya kumeza batazi ko uri gutuka ngo ugira ibirenge bibi useka nabi ureba nabi uri muremure ariko uyu nawe ukuntu areshya uri mugufi ataha ubugufi bwawe nango imvugo ikintu bakura bakubwira muri wowe yuko ufite ni ikintu gifite ingaruka zikomeye ku buzima bwawe buri ijambo wakuze ubwirwa yuko uteye uku umeze uku bimeze uku reba uko gisa reba uko kivuga reba uko gitambika ibirenge reba uku nuku abantu bavukiye hariya bagiriza ingeso uyu munde yavuye hanaha yewe mu mwihorere abantu bose bavuye hanaha nuko kuba bateye wavuye muri kiriya gihugu apu bakwihorera abantu bavuye muri kiriya gihugu nuko bateye wavuye muri kariya karere abantu bavuye hariya bambena gutya bagira amahane bakunda amafaranga bameze ukunuko barya cyane bavuga cyane ntabwo bagira kwihangana bavugiraho ngo akarere uburyo wavukiyemo igihe wavukiyemo aho wabaye mwene runaka kuburo kwa runaka bateye gutya aho wavukiye ababyeyi bakubyaye kuba witwa uwo kwa runaka bikagira definition ku buzima bwawe urabona umwana runaka nta gitangaza cyabamo kubera ko nasi yarateye kuriye nta gitangaza cyabamo kuko yarezwe na nyina aha nyina urabizi ukuntu yarateye uku nuku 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 so ubuzima wavukiyemo bugatangira gusobanura ikintu gikomeye buri muntu wese muhuye agahita gusobanura yuko uteye gutyo kubera yuko wavukiye muri uriya muryango rero turi kuganda ku musozo w'ikiganiro cyacu ndagira ngo ufate ujye ufata umwanya wo kumedita umedite wiyige buri jambo abantu bakubwiye rishobora kuba ryaragukomerekeje ariko rigiye kukubabaza gusa ahubwo ribikubere n'isomo eske niki nasigarana mu bintu byose nabwiwe niki nasigarana mu magambo abantu bambwiye nibyo koko warababaye wababajwe n'amagambo abantu bakubwiye ariko ugire icyo wigiramo kandi ugire icyo ukosora kugira ngo ubashe kuzana impumuro nziza ubashe kuzana imibereho myiza kubo mubana nabo fata umwanya ujye ahantu ha wenyine tekereze amagambo abantu bakubwiye hanyuma ntabe ayo kukubabaza gusa ahubwo abe ayo kugusigira ikintu cyiza mu buzima bwawe urugo rwiza umuryango mwiza uhora urota hari icyo bigusaba uriya muntu Imana yaguhuje nawe hari akazi Imana yaguhamagariye kumukoramo ariko nawe ukwiriye kwemera yuko hari umurimo uriya muntu mubana yaje gukora mu buzima bwawe muntu mubana hari misiyo Imana yamuzanye mu buzima bwawe agomba gukora ugomba kumwemera akagira akaza gukoramo kandi ugomba kumenya yuko hari umusanzu nawe ugomba gutanga kuwo mubana n'ubwuzuzanye hari abantu rero usanga bavuga bati runaka ndi gufite icyo arushuye runaka ndi afite icyo wowe ushobora kuba ufite ikintu urusha umuntu mu buryo bugaragara ariko wa wundi afite icyo akurusha mu buzima butagaragara ni byiza rero yuko uzana icyo wahawe nanjye nkaza n'icyo nahawe noneho tukuzuzanya tukagira ubuzima bwuzuzanya kugira ngo tubashe guhereza abazadukomokaho abo turera umusanzu wacu kagira icyo ubakoraho turabashimiye mwakoze gufata umwanya wanyu ungana gutya mukadukurikira n'iyi giciro kandi nawe mudusharinga ibitekerezo uduhe commentaire
ku kiganiro twazajya dutanga inyunganizi yawe cyangwa se ku kibazo ugira ikibazo utubaza ubutatu zabihereho tubisubiza. Imana ibaho umugisha, Imana ibahire mu byo mukora byose, izina rya Yesu. Amen.